dukoraniye aha kuri buri munsi kubw'impuhwe z'Imana, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Bana b'Imana nimuhumure, nimuze twitunganye, twegere nyir'ubutungane Imana yacu. Turi kwa mbere w'icyumweru cya kabiri gisanzwe, tariki 17 Mutarama 2022, ubwo hamwe na Kiliziya y'isi yose duhimbaza Mutagatifu Antoine uwihaye Imana, umukuru w'abamonake. Isomo rya mbere ryo mu gitabo cya Samweli, umutwe wa 15 umurongo wa 16 kugeza ku 23. Sawuli amaze gutsinda Abameleki, Samweli aramubwira ati, ibyo birahagije, reka nanjye nkubwire ibyo Uhoraho yamenyesheje iri joro. Sawuli aramubwira ati, ngaho mbwira. Nuko Samweli aravuga ati, nubwo wigaya nawe ubwawe, ese ubundi nturi umutware w'imiryango ya Isiraheli? Uhoraho agusigiye ku mwami wa Isiraheli. Uhoraho akohereje ku rugamba, maze arakubwira ati, genda urimbure bariya Abameleki b'abanyabyaha, ubarwanye kugeza igihe ubatsembeye bose hatasigara n'umwe. None niki cyaguteye gutumvira Uhoraho? Niki cyatumye ufata iminyago maze ugakora ibidashimisha Uhoraho? Sawuli asubiza Samweli ati, numva ijwi ry'Uhoraho, kuko nagabye igitero aho yanyohereje, nkazana Agagi umwami w'Abameleki, naho Abameleki ubwayo nkayirimbura. Rubanda bafashe ku minyago iby'inyamibwa, ku byagombaga kurimburwa, ari ku matungo magufi, ari no ku maremare, kugira ngo babitureho igitambo Uhoraho Imana yawe Igirigani. Ariko Samweli aramubwira ati, ugira ngo Uhoraho yishimira ibitambo bitwikwa n'ibindi bitambo nk'uko ashimishwa n'uwumvira amategeko ye? Oya da, kumvira biruta igitambo icyo ari cyo cyose, no kwitonda bigasumba kure ibinure bya za rugeyo. Naho kwinubira Imana kukareshya n'icyaha cyo kuraguza, no kutava ku izima kukareshya n'ubupfumu. None rero kubera ko wanze kumvira amategeko y'Uhoraho, nawe yakwangiye gukomeza kuba umwami. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 50. Hahirwa abakurikiza amategeko y'Uhoraho. Tega amatwi muryango wanjye ngiye kukuvuga, njyewe Imana nkaba n'Imana yawe. Ibitambo ntura si byo nguhora, kuko ibitambo byawe bitwikwa bimpora imbere. Kuki ushanukira gutondagura amategeko yanjye no guhoza ku rurimi isezerano ryanjye, nyamara ntukunde gukosorwa, maze amagambo yanjye ukayata hirya? Ibyo nibyo ukora none ukabona ko naceceka? Wibwira se ko meze nkawe? Dore ndagushinja byose mbisheshe imbere yawe. Untura ibisingizo by'igitambo niwe umpa ikuzo, kandi abaciye inzira nzamwerekeramo umukiro w'Imana. Hahirwa umuntu ukurikiza amategeko y'Uhoraho. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Mariko, umutwe wa 2 umurongo wa 18 kugeza ku 22. Umunsi umwe abigishwa ba Yohana n'Abafarizayi bari basibye kurya. Nuko baraza babaza Yesu bati, niki gituma abigishwa ba Yohana n'Abafarizayi basiba kurya, naho abigishwa bawe ntibasibe? Yesu arabasubiza ati, birakwiye se ko abakwe basiba kurya umukwe akiri kumwe nabo? Igihe cyose bakiri kumwe n'umukwe ntibakwiye gusiba kurya. Ariko hari igihe umukwe azabavanwamo, ubwo rero bazasiba kurya kuri uwo munsi. Ntawe utera igitambaro gishya ku mwenda ushaje, kuko abigenje atyo igishya cyakurura igishaje, maze umwenda ukarushaho gucika. Nta n'ushyira divayi nshya mu masaho ashaje, kuko divayi yasandaza amasaho maze divayi ikameneka, n'amasaho agapfa ubusa. Ubundi divayi nshya bajya bayishyira mu masaho mashya. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bana b'Imana, nidukomere kuri Kristo, nibwo tuzakomeranya byo. Muri aya masomo tugiye kuzirikana ku ngingo itureba twese, nta n'umwe uduhemutsemo. Yitwa ituro rishimisha Imana. Ese mubyeyi, wowe ntibirakubaho urwaye wenda gupfa, uri mu bitaro hospitalize, nuko inshuti yawe wajya kumva ukumva yahaye nk'umumotari ibiryo ngo abikuzanire mu bitaro? Ubundi wa mumotari akaza no gusubiza ya porte à manger. None se uwo nguwo ukohereje ibiryo kandi ngo ari inshuti yawe, ayobeye ko no kubirya hari ubwo byakunanira kuko nyine urwaye? None se mu by'ukuri ukeneye ibiryo cyangwa ukeneye inshuti yawe ngo ize kugusura? Bakristo bavandimwe, uko dushobora guhambira imiba y'ibintu ngo tugiye gushyira Imana, ariko twebwe ubwacu tugasigara. Gutwara ibintu ariko njye ngasigara, gutanga ariko njye ngasigara, kohereza umurwayi ibiryo ariko ntumusure, ibiryo bigasura undi mu cyimbo cy'umuntu. Kandi byaba bakristo bavandimwe, mufata amakaramu n'amakaye, tujye kunyarukira gato mu ishuri ry'ibitekerezo, nk'abantu nyine bari mu nama bagomba gutanga nyine ibitekerezo. Nimuze dukore gato uyu mwitozo w'amaturo.
ngo umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, Terelon, ngo abapadiri batatu babanaga muri paruwasi imwe. Iyi paruwasi yari ikennye cyane pe, yandi yo mu giturage, ku buryo n'abakristo bayo ntabwo bari bashishikajwe cyane no kwita kuri paruwasi yabo mu buryo bw'amaturo. Abapadiri bakaba bari basimbuye abandi bapadiri b'abazungu bayibayemo bwa mbere. Abakristo nyine by'abazungu byarabagiyemo, ko abazungu bazana gusa, iki kibajyamo ko abapadiri bose baba bakize nk'abazungu nyine, ngo si ngombwa kubatunga. Nuko umunsi umwe haza kuza umukobwa wari ukize, nawe wari umukristo w'iyi paruwasi, ariko akaba yarinda yizwi na bose muri ako gace. Maze uyu mukobwa asanga b'abapadiri, ndabizi bamwe batangiye kwibaza niba uyu mukobwa atarabagushije. Nuko wa mukobwa abwira abapadiri ati, nyuma yo kureba ko abapadiri bacu bahangayika muri iyi paruwasi, banyagirwa mu mvura, imvune n'agahinda, bagiye mu butumwa bwo gusura abakristo bakanavunika, yewe njye niyemeje kwigomwa imodoka imwe muri 3 nari mfite, nazibonye kubw'uyu mwuga wanjye. Izi modoka nzikesha uyu mwuga wanjye w'uburaya, ari nawo ntunze. Ubundi iyi modoka nkayigabira paruwasi, maze abapadiri bajya begera abakristo ku buryo bwihuse, kandi abapadiri bacu we kuvunika. Muri iri shuri iki kibazo kiragira kiti, iyi paruwasi idafite imodoka kandi yiboneye hafi irayitesha. Ikindi kibazo, hanyuma ko wumvise neza aho iri turo rivuye, padiri urakomeza uryakire maze urishyire ku yindi mitungo ya paruwasi. Ikindi kibazo, padiri iri turo ry'indaya kubona ritubutse pe, mu gihe abandi bakristo binumiye, nawe atinyutse kwibwiriza ngo bashyire hamwe batera inkunga paruwasi yabo, babe bareba ibikenewe muri paruwasi yabo. Iri turo urarisubizayo ukurikije ibibazo paruwasi ifite. Ikindi kibazo, ko ntaho se twumvise iyi ndaya yavuze ko izisubiraho, byibuze ngo be yari ku buraya. Ubwo se padiri turo nurifata ko wumva nawe yivugiraga ko ugiye kwigomwa iyo modoka, aho nanone nyuma yo gutanga iyo modoka ntihita ishaka uburyo yakora cyane kugira ngo ize kuziba icyo cyuho, iyo modoka nyine aho ivuye yongere ihasubire, ko wumva ihorana ibiraka nyine. Bakristo bavandimwe, yewe na n'ubu abapadiri barikicaye mu nama bibaza niba bakira iryo turo ry'iyo modoka y'impano cyangwa niba atazaryakira. Mukristo nk'abantu bari mu ikoraniro, abapadiri mbere yo gufata icyemezo bashyizeho agasanduku k'ibitekerezo, wabaha ikihe gitekerezo? Ibaze nanjye nibaze. Cyakora abakristo bavandimwe, amasomo y'uyu munsi afite igisubizo cy'iri turo, dore ko akenshi ubuzima bwacu tugendera kuri experience twabonye hambere, inziza tukazifata, nimbi tukazirukana. Ingero z'abakurambere bacu tukagira ibyo twabigiraho. Mu isomo rya mbere turumva ukuntu umwami Sawuli agasuzuguro kamukozeho, none ubwami buramucitse. Sawuli nk'umwami wa mbere wa Isiraheli yari afite ubutumwa bwo kurengera umuryango w'Imana, akarwanira abayisiraheli par de conquête, akigarura amahanga nyine. Imana rero yaje kumwohereza ku rugamba kurimbura abameleki b'abanyabyaha, ariko imubuza gutavanga ngo akore ku mitungo yabo ya maturo y'abanyabyaha babyeyi, ya maturo yandavuye. Ni nko gusemba icyaha ukirukana shitani, ariko ikinda ko icyo cyaho cyagukukiramo. Sawuli amaze gutsinda kuko Imana yabimushoboje, n'agasuzuguro nanjye kuvuga kanuka, ahita asahura n'iminyago yabo, nuko akora icyo Uhoraho yari yamubujije. Ngaya amaturo babyeyi, amaturo yanduye, gusakuma ugafata ibintu byanduye n'ibitanduye byose ukabuzingira hamwe. Nuko Sawuli so justifié vraiment mu kwisobanura, nguko umunyamafuta atabura ibisobanuro atanga, avuga ko yashaka kubitura Uhoraho igitambo. Nuko Samweli aramubwira ati, mu ijambo ry'ukuri insage, kumvira biruta ibitambo, kandi kwinubira Imana bingana n'icyaha cyo kuraguza, no kwanga kuva ku izima bikangana n'icyaha cy'ubupfumu. Amen. Padiri uri muri iyi nama, nta gisubizo urabona kuri rya turo ry'iyi ndaya yemeye kwigomwa ngo igabire paruwasi. Bakristo bavandimwe, iri somo rya mbere gutya iki cyaha cyo gusahura no kwihumanya kwa Sawuli, ahumanya n'umuryango w'Imana, bimwimishije ubwami. Ese ye umupadiri ntashobora gukora ubutumwa nta modoka afite? Ntiyabishobora. Ibaza n'abapadiri bakikunyagirwa bajya gusura abakristo, none bibone bibaha imodoka. Ese birengagiza aho iyo modoka ivuye n'uyitanze, ubundi bagire byibuze ko ari igikenerwa paruwasi ikeneye, ubundi bayifate? Ubwo se batayakiriye ndigamera nk'aho uhabwa impano akanga kuyakira. Reka turebe ikindi gisubizo cy'iri turo ry'iyi ndaya mu ndirimbo ya Zaburi y'uyu munsi. Bati, hahirwa abakurikiza amategeko y'Uhoraho. Amen. Gukurikiza amategeko y'Uhoraho ni ugutungana, ni ukugendera mu tungane nta kuvanga. Ese njye byaba bimariye iki gutura imodoka
ngatura uruboho rw'amafaranga ibintu n'akantu yewe, ariko ngewe ngasigara mu burayi, ngasigara mu businzi, ngasigara mu busambanyi, mu busambo, ngo ndatanga. Ni kwa ko ni nko kohereza ibiryo kwa muganga ukabyoherereza umurwayi, ariko ngewe simusure. Ngatanga ariko sinitange. Padiri, witanga ute muri paruwasi urimo? Witangira ute ubutumwa bw'Imana? Uvunika gute mu butumwa? Mubyeyi, nkuru ifoto mu padiri udashaka kwivuna mu butumwa. Padiri utavunika, padiri udahangayika mu butumwa. Bakristo bavandimwe, iyi migenzo yo kugaragara neza inyuma ikuriho nanjye ndiho, ntawe bitabaho. Tugasiba kurya by'inyuma. Ibi nibyo Yezu ari kubuza abafarisayo mu ivanjiri y'uyu munsi, bo biha kuvanga inyigisho nshya za Yezu bakazivanga n'imigenzo yabo karande, kwakura gusa no guterekera ibigirwamana n'ibindi. Ibishya bya Yezu bakabivanga n'ibishaje byabo, ibyaha n'ubutungane, kuvanga ubukristo n'ubupagani, bikarangira nyine barangiye bapfuye ubusa, bikarangira nta mbuto beze, bararuhiye ubusa. Ngaya amaturo yacu ashobora kuba imfabusa, kandi koko yari menshi, yari umurundo. Bakristo bavandimwe, ko tujya tubyumva mu ivanjiri, abafarisayo bakoraga neza pe, impeccable, bagakora ibikorwa byiza by'inyuma, bakurikiza amategeko, bakigaragaza neza, ariko imitima yabo iri kure y'Imana, iri kure ya Yezu. Yezu ati, ntawe utera igitambaro gishya ku mwenda ushaje kiracika, nta n'ushyira divayi nshya mu masaho ashaje byameneka. Amen. Mbega igihombo babyeyi, ugakora neza ukagoka, wajya kubona ukabona hikubisemo kidobya. Ibaze nawe ufite ijerekani y'urwagwa ruryoshye cyane, hakivangamo umutonyi wa side, wabigenza ute? Wakomeza ukarunywa? Ni nko waba uri kwinywera amata yawe isazi ikivangamo, wakomeza ukayafata? Akabuza umugabo ibara ntikaba kanini. Iyo wavanze ibyiza byinshi n'akabi kamwe, hari ubwo bihinduka bibi byose. Niko padi, ituro ry'iyi ndaya ko ritubutse, uribwira ko byahita rikemura ibibazo paruwasi ifite? Ugezeho n'icyemezo cyo kuryakira. Bakristo bavandimwe, hari amaturo yitwa kidobya azengereza, agatesha umutwe ibikorwa by'urukundo. Ngo umunsi umwe, ngo hari hirya kure cyane muri Afurika n'ubundi, ngo umugabo akora ibikorwa by'urukundo pe, ngo yaje kugira umupfakazi impuhwe, akajya yira uko amutabara. Ariko umupfakazi nawe mu kwishimira ukuntu umugabo amugira neza, nawe akagira uduserivisi tumwe na tumwe amufasha, bakaganira mu rurimi rw'abanyamahanga. Noneho umukobwa w'umupfakazi yaje kujya ku ishuri, ari uyu mugabo n'ubundi ubigizemo uruhare, aramurihira amashuri, aramufasha. Hagati aho uyu mugabo ukurikiraniye neza agirira uyu rugo rw'umupfakazi, abyarira umupfakazi agahungu. Noneho wa mukobwa w'umupfakazi nawe arangije kwiga, ngo mu kujya gushimira nyine umugabo ugize yamugiriye, wamurihiye amashuri, muri kwa kuganira muri rwa rurimi rw'abanyamahanga, uyu mugabo abyarira uyu mukobwa nanone amubyarira umuhungu. Ese babyeyi, ikibazo kiragira kiti, uyu mugabo afite umugore we, arangije acyura uyu mupfakazi, none amutunganya n'umwana we, kandi byaba. Ese ibaze nawe ibikorwa yarakoze mbere byo gufasha uyu mupfakazi no kuyirira umwana ishuri, bizongera byibikwa na mayeriki ko rwa sereri byivanzemo, bibaye nk'isosi iguye mu ishishi. Ese uyu mukobwa na nyina mbere y'uyu mugabo baraza kugira ihe sano? Yibaze nanjye nibaze, umwana na nyina ku mugabo umwe babyeyi, ubanza ibi biryo bitaba, yewe bizabere hirya kuremba, ntibikagere n'iwacu. Ese bariya abahungu babiri b'uyu mukobwa na nyina bapfana iki? Babyeyi, ntabyo nko kubona warakoze neza, waragotse, warakoze ibikorwa by'urukundo byinshi, ariko wajya kubona ukabona shitani byivanzemo, ukabona shitani yarashyizemo ibyayo. Witwaye neza imyaka n'imyaka, ariko bikaza kurangira ku minota nyuma uhemutse. Ngayo ya maturo babyeyi, aza ku minota ya nyuma nko mwigerageza, aje gukugerageza. Umuntu akaba yagufasha ari kugira ngo nakugerageze. Wabivangura ute mubyeyi? Ese iri turo ry'uyu mugabo ufashe umupfakazi rizakomeza rishimisha Imana? Bakristo bavandimwe, tube maso, kuko igihe cyose turi gukora neza, shitani biri gukubita agatoki gukandi, ishaka ko twatsindwa, ishaka ko twagwa, yewe tukanagusha n'amazuru ngo twemere rya turo, ubundi ihite tugusha. Shitani wigisha ko twahemukira Imana. Nuko rero cungire hafi, nanjye ncungire hafi muri iyi minsi, twongere turebe ibikorwa byiza twakoze kandi tukiri gukora, bityo ukaze urugamba, usenge cyane pe, wowe uhagaze uritonda utagwa, aho kurangamira abo wagiriye neza cyangwa bakugiriye neza. Nanone rangamira Imana, niyo yagushoboje kugira neza, niyo yakoreye muri wa muntu. Ntawe uvanga amasaka n'amasakaramentu, ntawe uvanga ibishya n'ibishaje. Kugaragara neza inyuma, uyihate no kubigaragaza imbere. Ukore ku buryo Yezu ashima ituro ryawe, agushima.
uko witanga. Wa mupadiri witangira paruwasi akavunika n'imvura ikamunyagira, akemera kuvunika agiye gutabara abakristo. Nuko bamwe mu bakristo bagombaga guha padiri igitekerezo muri kagasanduku k'ibitekerezo muri cya kibazo cy'uko wakwakira rya turo ry'indaya. Abakristo bamwe bati, padiri rero nyuma yo gusobanukirwa nuko nta kuvanga amasaka n'amasakaramentu, nta kuvanga ibishya n'ibishaje, nyuma no kuyimvira ibyabaye kuri Sawuli wasakumye ibintu byinshi, iminyago y'abanyabyaha, ariko akaza gusaruramo umuvumo no kubura ubwami bitaretse, rate sa fonction vraiment. Natwe nk'abakristo ba paruwasi uyoboye twakugira inama ko tutazakira iyo modoka, ati itazamera nka rwa runyanya ruboze rwivanga mu zindi nyinshi nziza zose zikabora. Aya maturo yavuye mu bihuru n'ibigunda uyirinde, ahubwo komera gitwari, kuko imbuto y'umugisha nyine yera ku giti cy'umuruhu. Dore ko icyo Imana ishaka atari ibitambo, atari amaturo, ahubwo abantu, imitima y'abantu. Komeza rero uyobore roho zacu ku Mana. Cyakora natwe dutahanye umukoro wo kwigomwa muri duke dufite, duke twineza, dushyire hamwe twebwe ubwacu, dushyigikire paruwasi yacu. Paruwasi yacu aho kugwa mu biganza by'indaya, abasinzi n'abajura, ibisambo. Paruwasi yacu ntikagwe duhari. Amen. Mwese mugira amahoro. Imana ibaho umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu. Nacho nigeze mura, sinakwitandukanya nawe. Nacho nigeze mura.